Ari wayizi twazamutse none tubwire nabyo
quando vê mesa, cara, tu começa com rapper, trago. Na bura não faz a coisa, vai com. Zamuca, zamuca, tu é direto, direto. Rádio e local. O Matinha me irá ganhar com a chaga cotura. O Jasquara, o Iê. E o Kuita Maso, vou te morar. O Matinha, a saca. Cyangwa ni umuntu uvuze ngo azi kuntu indirimbo irimo ubutumwa ubutumwa bwo burimo nyine sibwo nyine ni indirimbo na tanjabo burimo ni indirimbo busanzwe zose burimo nta ndirimbo itabamo ubutumwa burya cyangwa igenewe abantu bari gukurikira inzobe ya TV bose Bertrand ni ibintu bikomeye cyane ese umuziki wukangiye ryari kwiyereka uretse se umuziki utangiye mu banga hashize nk'igihe kingana iki Ngutangiye muri covid utangiranye na covid Bertrand ndakuzi kugira covid turanga oya ubwo date rugo ya ahubwo muzi 2017 ariko Bertrand ufite ibyo ngibyo ufite bagage ufite muziki ukomora muziki ukurikiza nde cyangwa warabonye ibintu bizo uracuranga gusa aya njye ugenda burya umuziki njye ibintu najya nemera umuntu uti ngo ni impano ntabwo njya ntabwo ndi umuntu uzira mu mpano nizira mu gukora cyane iyo umuntu akoze cyane iteka agira izate nziza iyo ngubu ukurikiye inzobere ukaba wifuza kwiga gitari bishwe ko ntushyiramo ingufu uzabishobora ntabwo uzavuga ngo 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 ntabwo ari impano ntampano iba aho gukora cyane urabona n'ukina cyane uzarebe akiri umwana bamujyana gukina benda atabishaka bamuhatiriza akagira aho akabona amenye gutera ishoti akabona biraryoshye akabikunze tayari ukaba tuvuga ngo uriya muntu afite impano yo gukina yarakoze cyane urumva duhaye isomo rikomeye ko hamwe no gukora cyane ibintu bishoboka ubwo nanjye mu rugo nakuze hari gitari mbona umusaza acuranga zihari ngizo nanjye naje kuzivuga ubwo urumva agenda umuntu agenda agerageza yabona ikintu gikoresho agerageza ko wenda agira nosi ya koro umwaka gatoya nyine nanjye ubona nyine mba nagiye menya aho ugiye namenya yaho ngaho nyine bitagize bitagiye kandi utari kumvikana uko umbwira ngo menye aho menya ariko ngira ngo akabwira dukubita nta majwi arimo na batwumve nta majwi ducurangira akantu nta majwi n'amasegonda angahe kugira ngo twumvane twige ntacyo ntaho kabura nk'indirimbo cyangwa gasanzwe gasanzwe wumva kakubangukiye kabisa birasobanutse cyane kandi ngira ngo wabone icyo kugenda umwe wumva no kurya ariko bitari umuziki ari kiri kimwe wumva kibangutse cyane umuziki ikindi kintu kabisa njye ni umutekinisiye mbega ni umushesheri byose rero mwabyumvisha abantu yewe umuntu ufite akantu kamutoka kageze mu rwanda wamenya tujya duhura uje nkayakoresha nomero za petero turaza kuzikira kuri iki kiganiro muze kumuvugisha ukeneye umutekinisiye kabisa wizewe kandi ukora ku cyuma ako kanya petero reka rero
tugushimire cyane gira ijambo ribubwira abantu bakurikiranye inzobere TV show cyo nababwira nukumenye kwicyanjye muri TV show mura subscribe yes comment na share itagenza neza mukabwira nyine n'ahantu munsi impano kwa mwabwira bakahagera impano nyine ifatika nyine tari nkanjye nyine babaje kubeshya bisi n'abisi gusa nyine ko inzobere TV show yaje igihe umuntu akora ikiganiro byiza mujye mubikurikirana ibiganiro by'ubuzima habo impano zitandukanye z'abantu bagiye bakora cyane ampisi none nkuko nabibabwiye ntabwo kuvuga ngo byarizanye byarizanye bagumye kuzikurikira mu mushyayinga inkoko zitangiye kubika umuseke utangiye kweya imisambi itangiye guhiga wararibwaga cyane ibyo waburaga ibyicaro mawe ibyo waba baraguriye bose nziza cyane y'inzobere kandi urabona abanditse ngo video maze ukandi urabona video zose twagiye tuganiraho kuri YouTube channel yacu maze uzikande ho uragenda uzibona neza cyane kandi handitse like cyangwa se ugakora share niba wifuza ko waduha igitekerezo ku biganiro twatambukije manuka hasi maze byandike muri comment maze tuzagenda tubibona cyane kandi ku kindi gitekerezo watwandikira muri nimero iri description kuri YouTube channel yacu maze tukabibona cyane iyo nimero iri kuri WhatsApp waduhamagaraho byose bikagenda bimera neza cyane cyane zo bati bisho nari muhanga na siye Jean Bertrand ndayishimiye ndagushimiye cyane kuba kuri kino kiganiro cyacu cha cha naho ubutaha mu bindi biganiro tuzagenda tukomeza tubagezaho.